Umva ibyo bintu, umva, tega amatwi wumve. Twe twibereye kuri teri iyumvirwa muzinda rwose. Umva ibintu byakaze, ibintu byakaze. Inshuti bakunzi bacu, weho uteze amakuru ku Ijwi ry'Amakuru Masha, niba utarakanda subscribe nagusaba gukanda subscribe, ubundi tukajya tubana mu makuru ya buri munsi. Amakuru tugiye kubagezaho nuko ibintu byakaze, ibintu byakaze mu burasirazuba bwa Kongo, aho marine y'igisirikare cya FARDC, igisirikare cya Kongo, yaje kubona ubwato bwa marine y'igisirikare cya RDF u Rwanda, hanyuma igisirikare cya Kongo kikaza kurasa ku bwato bw'igisirikare cya RDF. Ayo makuru rero tugiye kuyabavira umuzi n'umuzingo, ubundi tuyabagezeho akantu ku kandi. Murabizi yuko igisirikare cya FARDC, igisirikare cya Kongo, cyakomeje kugaragaza yuko u Rwanda ruri mu ntambara mu burasirazuba bwa Kongo, cyangwa se u Rwanda rwohereza ingabo mu burasirazuba bwa Kongo kuja kurwanya icyo gisirikare. Twashatse kumenya niba Kongo, kuko yakunze kugaragaza yuko izarasa u Rwanda, niba ahari iki ari cyo gihe batangije intambara ku Rwanda, kuko baje kubona ubwo bwato barangije baraburasa, hanyuma ubwato bwa marine igisirikare cy'u Rwanda buza kwangirika kuko baburasheho butiteguye, ntabwo bwari buri mu ntambara, bwa burimo bukora imirimo yabwo isanzwe yo gukomeza gutembera ikiyaga cya Kivu, barimo gucunga umutekano. Nibwo rero amakuru atugezeho sahizi, ubwato nanone bukorera mu kiyaga cya Kivu ariko ku ruhande rwa Kongo bwaje kurasa ku bwato bwo mu Rwanda. Ikintu tutaramenya rero sahizi, ntabwo twabasha guhita tubabwira ngo intambara yeruye hagati y'u Rwanda na Kongo ishobora kuba yatangiye cyangwa se igomba kuba iri kuba, kuko ntabwo RDF, igisirikare cy'u Rwanda, kigeze kibasubiza. Bakoze ibyo bakora barabihorera, hanyuma dutegereje amatangazo ari buze kuva ku gisirikari cya RDF avuye ibukuru, nabwo turaza kubakurikiranira akantu ku kandi tuze kubibagezaho. Ikindi tutaramenya ni uko ni amatangazo agaragara ava ku ruhande rwa Kongo agaragaza yuko bashobora kuba bashoje cyangwa se bashaka kurwana n'u Rwanda nk'uko bakunze kubivuga, cyangwa se bakaba hari izindi mpamvu zishobora kuba zabateye gutekereza kurasa kuri ubu bwato. Ibyo byose turaza tubikurikirane. Weho niba ushaka kugira ngo umenye amakuru agezweho, amakuru masha, uyu muyoboro wanyu twawufunguye ku bwanyu kugira ngo tujye tubagezaho amakuru agezweho, hanyuma turaza kubibagezaho ibindi biri buze gukurikira hanyuma y'ibi ngibi.